Buriya cya gasaya nta kuntu twagenda tukajya gushaka icyo kurya, ko numva mu nda hari gusutinga? Izi siporo zo muri iyi minsi ziraza kunsaza. Noneho cya cyana cyatinze, cyatinze ngo tujye kureba iboro twashitura, ehe. Iyi mbwa noneho yagiye ihera, sindi no kureba neza niba ari akayoga nanyweye. Kora mu maso haramazi. Kambanze gihamagara cyo kabwirabwira, nyibaze niba uyu munsi biracamo, yenda tukaza kurya. Se nimero zacyo ageze ngo ndi no kuzireba neza, ndabona biciyemo. Shaka ndebe ibyo nagihamagara. Akayoga ko kwa muzese ngeze ngo nikankozemo, ko kitayifata cyo karindagira rutwe. You think say they wise? Ah, sha iminsi myinshi wowe kabyara. Sha none se ubu ntabwo waba washituye bora, cyangwa nkaza tukajya gushaka icyo kurya? Urimo uri kurya? Ah, sha ntabwo tukigiye mu kazi, ni ukuri kw'Imana. Uyu munsi nararonze, nsigaye ndya inkoko indi iziritse. Oh, ndi kumva kiri no gusura di, kirimo kirasuragura niba Ndi kurya ifi n'inkoko. Ah, kangira vuba nze magere, utananubura, utanabura. Naje sha, naje. Siporo zimaze kuba nyinshi. Ituza ryabaye nk'iry'inuma itaha i Burundi, ndagaswe. Izo ariteri zo, ko numva nk'ubwera wamanza nkajya kunywa. Uyu umwami sha, uba wariye wakoze. Gira ibintu ariko Mana yanjye. Ye. Salama maniga. Bite bite? Iminsi myinshi, mbisubiremo sha. Nese maniga, icyo yakora avugaga kiresha. Mwe nabugyeho umuntu aba arimo arya ku kintu cy'inkoko. Fata, fata, fata. Abantu nkamwe mwagiye mupfa mukavaho ubundi. Ibi ni byo Ngaho ngwino wabwiraga. Twicare tuganire, njye nari ndimo nirira icyuma. Uri imbwa, kuba imbwa si ukumoka cyo. Wamanza nkambara agapana. Ngwino tuganire, ngwino tuganire ukuntu tugiye gushitura imari. Uzi ko inzara inyishe kurushaho wanga. Oya weho, Rutwe, humura. Urakabije ma. Uraza kumera neza. Data we, nese mu bibi nibyo byo. Icara hano rero ku ntebe y'umushyitsi wa cyana. Mwana, waretse kuntesha umutwe koko. Ariko sha, uzajya uva iwanyu utari uzi ko ari njye urakugaburira. Uzi ko ntanagutera ifera zituri ku njye wanye nayo imbwa. Ava umusaza yambara, ariko tujye Ngo gufata. Dupange ma, dupange. Icara ku ntebe y'abashyitsi aho ngaho. Dupange ma, ibi nibyo byo wambwira. Umuntu aba arimo arya ibyuma Ko wa imbwa cyana. si ukumoka, ndagasa. Ubu ngubu rero uzi ahantu tugiye kujya. Panga ibyo upanga mwana, utumye n'inzara inyita. Gabanya ibyo bintu by'ibiririmbo mwana, uraririmba utari, ahubwo ubundi kuhaza ubwo. Wambwiye ko nari ndi mu gicu, ndi kuvuga ko ngiye kurya. Karya umuswa, karya uburozi, urarya se narakubyaye? Karyama. Ujye urya ibyo wabona iki. Nanjye Hari nzakwishyura. ahantu hari ahirya. Nanjye Uretse nzakwishyura. Nbanze nkubwire wo kakobwa n'umuruho, hari ahantu nabonye imari, ndagira ngo tujye kuyishitura. Gashitura. Kandi turaza kurya neza. Gabanya ibintu byo gutukana nyine wowe. Ndacyabitekerezaho, mu kanya ndateruye. Ntukajye ukurura indaho. Mu kanya. Ntukajye ukurura indaho idakururika. Ntarebe, ariko se ngaho uvuga ibyo Ngewe uvuga. Urantega iminsi na so wakubyaye ntiyakugaburiye ngo wari uje kurya iwanjye. Gategwe n'amacinya. Iwanjye kwa rutwegeye. Gategwe n'amacinya, gakubwe n'umuriro. Umva, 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 umva mani, ariko buriya ntukarakare, sibyo? Nanjye ntabwo nari ndi kurya, usanze se nenda nari ndi kurya izo nkoko nakubwiraga, ndagucura. Reka nkubwire ukuntu ibintu bigiye kugenda. Rero imisozi yaka, noneho turajya hera. Tugiye kujya gushitura imari. Weho urapfa ndaga. Humura, uretse manze nkubwire. Tugiye gushitura ahantu man, harimo urugi rwa metalike ariko nta kibazo kibamo. Ibyo ni ibyanjye. Ni ugucamo tuyana. Nimba mfite n'amakupana hano. Noneho nitumara kujya gushitura izo mari, Akanjye ni agatsinda. Itonde nyine. Turavayo ndetse tujya ku kiyaga, ku Kivu, kurya ubuzima. Tujye kurya n'ibyana, man. Ubu ngubu rero ikintu kigiye kujyayo, tugiye gutangira kujya tujyeyo. Witwaga nde? Urajye. Mbese subizi, banyita Jigini Jagwa. Jigini Jagwa. Jagwa. Ubwo iryo zina se niryo uragenda ukitwara? Yewe, nduba hariya iwagadu, hariya muri Ugiye hariya iwagadu ni hehe? Naho uzi ziba kubwira ukuntu uragenda uragenda New York hariya. Uragenda witwa Serwiri, urumva? Serwiri. Tutangira ukazana ibintu bya rutwe n'iki n'iki, amazina araba yahindutse, sibyo? Wowe uraba witwa? Njyewe ndaba nitwa Senuma. Wowe uraba witwa Semabyi. Semabyi. Mabyi niwe wacu mara. We witwa Semabyi. Mabyi. Nawe Semabyi. Usa nabi, reba ukuntu uba usa nk'amabyi. Hawa sha, ariko uri kubona ibi birayi bya bosi bitamaje gukura? Sha. Mwana. Mwana, ariko buriya bikeneye n'umuti. Ah, ibi birayi bimaje kuba byiza. Bimaze kuba byinshi. Ariko sha, ubu tuzaraya tuzageza ryari mwa? Sha, ariko buriya bikeneye n'ifumbire ya koda. Sha, twirwa turarira tugira ubu, ariko sha, bishiki byacu byirwa bidukura ikofi, hazamo ibintu byo kubomora mwa, ngo ndi umukirisitu mwa. Sha, buriya man, bariya batipe. Sha, sinzi ndagasha. Sha, maze iminsi mbona inatemberera ibintu bimeze nk'ibijura byikata Ariko ukuntu. twebwe twite ku birayi bya bosi gusa. Sha, ariko sha, ibi birayi sinzi sha, reba ukuntu bimaje gushisha. Ariko tuzabirarira umwaka, azaduhemba. Tuzabirara kabisa. Sha, Tuzabirarira umva, ntabwo kabisa. tuzabona aho tuyasize, bro. Tuzayarya, ariko sha, ariko tuzajya gutemberera ahandi Niba kugira ngo nzajya bimere muri Noruveje, niba nzajya kuri Muhazi, sinzi ahantu neza. nzajya Tuzi hahandi mwa. twabonye bya bisamake bimwe nyine bimeze ukuntu nyine. Sha, ahantu Ni hahandi niho hameze neza. tuzajya. Ariko sha, twagumiye muri ibi byo kureba ibirayi bya pusi, twibagiwe n'arahirya kujya kureba ku nzu ye. Ku nzu ye, urabizi ko yatubwiye ngo nawe tuzajye tujyayo. Ariko wa mugani, Harimo ibora. hateye ibisambo muri iyi minsi. Bazidutsimbuye twabigenza ute? Si uko se? Ahubwo Nta kuntu tugende. Reka tujye kuhareba tujye ukuntu kureba uko byifashe. byifashe hariya. Ubwo umwanzuro ni uwuhe? Ubwo ni ukujya kwiba, twagiye. Kuja tano. Aka wasasa wowe. Ubu oya, ndi. Iyo wari ubone uzi uko mbuze uko wacamo ugapfa. Inyana z'imbwara, iyi nzu ishana yirazwe na soko, inzu ishana yarazwe na soko, soko isha bo tu uretse tubanza. Inzu narazwe na sokurusha, inzu narazwe na sokurusha, ndakwica ahubwo ndagaswe inzu narazwe. Mama, Musohoke, mupfukame hasi. Mupfukame hasi we. Mupfukame hasi. Ndabisasira uwababiri, ndabisasira uwababiri. Mupfukame hasi. Fata kano se, fata. Ndabisasira uwababiri. Mubabare, mubabare, babare, babare, babare rwose. Umva nyine mubwire, ibi bintu turabikora, babare, turabikora nyine mubwire, mutubabarire twigendere. Inzu ishana yarazwe na soko. Mutubabarire twigendere. Yarazwe na soko. Inzu narazwe na sokurusha. Umva nyine. Murayahanika, murayahanika.